Say that, say that. Sha, wari uwa kera kabisa. Amanga. Mbe amannyo yagiye hera? Umva, Sedati na bene wanyu. Bene wacu bafite amannyo naturel, original, ntabwo ameze nkawe. Shyiramo ibibadikano gusa. Ni ukubona gusa mugenda muri aho ngaho. Tandukana na bene wanyu wa. Ukabyuka mu gitondo amannyo agera aha ngaha, wasura ngo akabashizemo. Uracira ucira ibiki? Mfite amakuru ko ufite n'agakoko. Turakura ku giturage. Njye mwanduza agakoko. Njye mbonyemo Pierre cya Jean Claude cya bakorode bande bose. Reka, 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 reka. Kugenda wamuririmbira. Nawe uri amaheru, genda nawe sha. Twebwe turi dufite original, wewe ntabwo umeze nkaho ushyiramo ibipapuro. Wari uwa kera, genda, wari uwa kera wowe. Shakisha super, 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 reba wowe, angalia wowe. Reba sha, reba. Ongera ukaraga iyo misuzi yawe. Karaga imisuzi! Eh! Isuri yakuzanye ubundi ni Genda nawe, gicucu we. Genda. Tu nawe. Batakuzi. Ah! Genda kagwe mu mwobo. Genda, gicucu. Ewe, iki.